Shalom, shalom. Ubuntu n'amahoro by'umwami Yesu bibane namwe mwese aho muherereye n'ibyo murimo byose. I bless your day. Mesheje umugisha umunsi wawe ngibikubaho byose uyu munsi bibe mu murongo w'umugambi mwiza w'Imana ku buzima bwawe. Mesheje umunsi wawe wose ijoro n'amanywa ngo kubere mwiza cyane mu izina rya Yesu Kristo. Data shimwe nanone kubwo buryohe bw'ubuzima bwe n'urukundo rwadusangiza ubwo tugenda tumenya ari gutize ntiwamenya kimwe mu bintu twahawe n'ukwiga no kumenya. Imana ishimwe kufita amatwi yumva kandi Imana iza ubwenge mu moko yose n'ibihugu byose yohereje yabantu ituma abantu bayo kugira ngo babere umugisha isi yabo. Ntuzibura ukuri kumva n'abandi mu moko yabo bose hirya no hino bafite uko data agenda bigisha abagaburira abubaka. Nawe ufite amahirwe yo kumva ubutumwa uri kumva aho uri hose. Imana izakomeza gukoresha abantu bayo ibatuma ibakoresha kugira ngo bamurikira isi bereke isi ko Imana ibakunda kandi yiyunze nabo kandi bahindutse umwe nayo ngo isi yose ize mu bumwe bw'urukundo dufitanye abeho ukuzura k'ubumana kuzuriye mu mubiri wose nta n'umwe usigaye. Urahirwa rero kw'amakuru meza kuzaho kuko bitunganya ibitekerezo byawe ebyuzi ibyo utazi ukabimenya ibyo uzi nabi bigakosoka ubuzima bwawe bugatera imbere icyerekezo cy'ubumana ukigenderamo. Ntako bisa rero kugira amahirwe yo kumva ubutumwa bwiza umunsi ku wundi. It is a blessing. Ntubifate nk'ibintu bya buri munsi. Abantu benshi batangira guha agaciro ibintu bitagihari. Iyo bihari ntibabiha agaciro yewe niba nabona k'Imana iyo yahisemo kubibahundagazaho mu rukundo rwayo. Ndagira ngo wibaze iki? Tekereza ubwo ni igitekerezo. Tekereza tubyutse mu gitondo. Masaha 28 yarajya amasaha turyama. Tugasanga izuba ni ryavuye. Umva inkuru yabiri ku isi yose. Tugasanga izuba ryanze kuva. Tuvuga urugero Imana irarihagaritse ryanze kuva. What do you think? Noneho tukarwana no gucana ya matara yacu tukagerageza kugenda nijoro no gukora nijoro kuba bwakeye ariko butakeye kuko twarambiwe kuryama. Nibwo abantu babona imbaraga n'agaciro n'ubwiza bw'Imana busanzwe buhari ariko bataga agaciro. Ubwo icyo ndi gushaka kuvuga ni iki? Izuba rivuye ntitubona urukundo n'ubwiza bw'Imana bwa buri munsi kugeza ubwo tubimenyera tukumva ari ibisanzwe. Ariko icyo ndi gushaka kuvuga ngo akenshi ibintu bizima iyo bidahari nibwo abantu babiha agaciro. Iyo umuntu ari muzima amerewe neza muri sante nta nubwo aba yumva ari ishimwe rikomeye cyane yuko agenda amerewe neza mu mubiri we. Iyo arwaye amerewe nabi nibwo yibuka nibwo yumva itandukanizo ryo kuba ameze neza no kuba atameze neza. Bya bindi yafata nk'ibintu bisanzwe ariko byifuze noneho ngo wamusubiza muri bwa buryo. Icyo ndi gushaka kuvuga ni iki? Kanguka kandi ubyuke umenye yuko ari ubu butumwa bwiza bukuza mu munsi ku wundi n'ibindi byinshi Imana igukorera atari ibintu byo gufata mu buryo buciriritse ahubwo ari ibintu byo kuba no gushimira Imana umunsi ku wundi. Benshi baritonda bakitegereza bakareba ibidahari nibura batanahereye kubihari bahawe bahabwa umunsi ku wundi. Uri muzima urahumeka ufite aho urara nago tuvuge waraye mu mufereje ufite icumbi ufite aho uri nibura harawo wahera. Si ibyo ubwabyo niba bitazanye a positivity positive mindset imyumvire n'imitekerereze myiza neza y'Imana
yarushaho kugwira mu buzima bwawe. So ni byiza ko wowe wakira ukanitegereza neza ibyo wahawe bikuzengurutse unabishimire. Data uburirira aho ngaho ubona ineza y'Imana kurushaho. Niba abantu b'inshuti yakuzaniye, wenda hari babi abantu runaka bahemutse, ariko se nta bandi beza yakuzengurukije. Reba ineza yayo ya buri munsi yo kukwitaho. Kubw'ibyo ndagira ngo ukanguke rwose, umenye yuko hari ikintu Data ahora akoherereza gutumaho, akuganiriza, ku agukiza, gufasha. Ibi ni igitangaza no kuba uri kumva ibyo uri kumva ubu ngubu, nawe uri kubyumvira kuri telefone wenda ni yawe, icyo nicyo gushimira. Mbese ufite n'ikintu gituma wumva abagutumweho kugira ngo bashobore kukugeraho, nawe ushobore kumva bikungure mu buzima bwawe ndetse biguteze imbere. Ndavuze ngo hari impamvu nyinshi zigaragara z'ineza y'Imana ziri kutubaho umunsi ku wundi. So nitube nk'abantu babifata nk'ibintu bisanzwe ngo tuzagacira ikintu tutagifite kandi mu gihe cyari gihari tutarakiyubashye, ngo tugishimire Imana kuba kituzaho kandi kitugeraho umunsi ku wundi. Iyo ni ineza y'Imana n'imbabazi zayo. Inkuru nziza nuko itazabyuka Imana ikura y'izuba, ariko duha agaciro ibyo Data adukorera umunsi ku wundi mu neza ye itagira uko ingana. Mariko igice cya kabiri kuri iyi nkuru tuyisozaho haranditse ngo ariko umurongo wa 10, ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha. Nuko abwira icyo kirema ati, ndagutegetse byuka wikorere ingobyi ya utahe. Oh my goodness. Ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mwisi bwo kubabarira abantu ibyaha. Yesu yarari magerageza kwigisha abantu banditse, babifashe nk'ibintu byo kwigereranya ndetse no kwishongora, kukishyira hejuru, kigeranya n'Imana. Yesu ari kubabwira ngo mundebe neza, munyitegereze. Je Yesu Kristo umwana w'umuntu afite ubutware bwose bwo kubabarira ibyaha. Ndagira ngo mbasobanure kubera iki yavuze ngo umwana w'umuntu atavuze ngo umwana w'Imana afite ubutware bwo kubabarira ibyaha. Nicyo nshaka kubabwira. Mu kubitegereza aba bantu ntibari bazi ikiri kuba. Reka mbanze mbaze iki ngiki, kuko Yesu ibyo avuga warabizi, ariko ntago bazi ibyo ari kuvuga, ahubwo barimo bamucira urubanza kuyigereranya akababarira ibyaha. Hitonda arabwira ati, yo noneho njye umwana w'umuntu, si umwana w'umuntu afite ubutware mwisi bwo kubabarira abantu ibyaha. My umwana w'umuntu, urumva bo baravugaga ngo Imana niyo yonyine babarira ibyaha, nawe aritonda aravugira ngo umwana w'umuntu ari kwivuga afite ubutware bwo kubabarira abantu ibyaha. Ubundi hano uri umwanditsi, umujinya wakwica cyangwa ugahita usohoka. Ikibazo nuko hari huzuye niyo bashaka gusohoka bitari gupfa gukunda. Tekereza uko byabaje mu mutima cyangwa uko babyakiriye, uko bibwiye baravuze bati, ibi ni iki? Umwana w'umuntu noneho? Twe twavugaga ko ari Imana ibabarira, noneho uri kutubwira ngo umwana w'umuntu wowe ufite ubutware bwo kubabarira ibyaha? Yes. Yego. Oh my. Nk'uko navuze, bano bagabo bari abanyedini. Si mu mvugo yabo wagira ngo kabisa harimo kubaha Imana. Mu buryo butangaje bayubashye rwose Imana niyo yonyine babarira ibyaha. Nawe arabihorera, Yesu arabitegereza arababwira ati, mwumve, umwana w'umuntu afite ubutware mwisi bwo kubabarira ibyaha. If you want to be offended, niba ushaka gukomeretswa n'ibyo, gusitazwa n'ibyo, sitara. Because ignorance
uku kutamenya mwakwirakwije ahantu hose kubera ubujiji bwanyu bw'uburyo processes uburyo Imana ibabarira ibya ntimunakumva nimuri kumbona ubwo ni Yesu ngo mundebe mwishime muhimbaze mubone yuko umuntu ababariwe ibyaha bye kubwo kumbona gusa kubereke niki Yesu aramavuga mu buryo bwimbitse ndakigusobanurira Yesu Kristo kwita umwana w'umuntu yabikoze abigendereye kubera ko icyaha ubwacyo ntago ari Imana yagiteye icyaha ubwacyo cyatewe n'umwana w'umuntu umwe my na kubizi yamaze kumva aho turi kugana utabizi atega amatwi yumva icyaha cyazanywe mu isi n'umuntu umwe abaroma igice cya gatanu uhere ku murongo wa 12 kugeza ku murongo wa 20 narimo icyaha cyazanywe mu isi n'umuntu umwe si umwana w'umuntu niwe wazanye icyaha uyu mwana w'umuntu ari kuvuga ninde ni Adam wazanye icyaha atuma abantu bose bavutse baba abanyabyaha ni gute babaye abanyabyaha babaye abanyabyaha kuko umwe ariho bose bakomotse kubw'ibyo uko bamukomokagaho bagabanaga umurage w'ubunyacyaha bwe nabo bahinduka abanyabyaha kubw'uko umwe asangiye nabo ubuzima so Adam nta muntu numwe wamucitse kuburyo uvuga ngo hari abarenze bari bafite n'ubutware buruta ubwa Adamu nta numwe n'ikimenyimenyi bose barapfuye si umuntu abo munyabyaha kubera umwana w'umuntu umwe wamugize umunyabyaha now ndagira ngo wumve rero Yesu arababwira ngo noneho umwana w'umuntu ubwo wundi arikivuga afite ububasha bwo kubabarira ibyaha mwibuke kubabarira ibyaha ni affaces ni divorce ni separation gutandukanya ni ukuvuga ari kuvuga icyo ari kuvuga ngo kuko mwari mwunzwe kuri Adamu mwabaye abanyabyaha umuntu yabaye umunyabyaha kuko ari umwe na Adamu atarakora icyaha icyo yakoze si cyo kibazo icyo uwo asangiye na ubuzima inkomoko ye nicyo kibazo Now, mwivuka rya Kristo Yesu wari jambo yahise aba umubiri cyangwa yambaye umubiri cyangwa yihuje n'umubiri cyangwa Imana yambaye umubiri ubwo ni ukuvuga iki yihuje n'inyoko muntu yose abana b'abantu bose yihuje nabo mwibuka Adamu we abantu bamukomotsemo Yesu aje we ahita yihuza n'abantu bose mwivuka rye incarnation uko kwihuza n'abantu bimugize umuntu wa kabiri umwana w'umuntu wa kabiri ko hari abantu babiri bibiliya rekonesa Adam ndetse na Kristo either kwa Adam cyangwa kwa Kristo Yesu ari kubabwira ati rero kubwibyo uyu nguyu uryamye ahangaha nawe numwe muboniyunze nawe mwivuka nubwo ndi muri process aho ngomba kubisoreza ku musaraba ngo nkureho ikiragano cyose cya Adam nangize icyanjye kumugaragara ariko uyu nguyu nawe namutandukanije na Adamu kuko yari arimo atunganya ikintu cyose Adamu yangije n'ubu ngubu nawe n'uwanjye aje kuba uwanjye n'umwe nanjye ubwabaye umwe nanjye umwana w'umuntu nje Kristo Yesu mfite ububasha bwo kumutandukanya na Adamu mu yandi magambo mfite ububasha bwo kumubabarira ibyaha ngiye impamvu yavuze umwana w'umuntu yerekanaga ngo umuntu umwe yateje icyaha undi muntu aje kugikemura niyo mpamvu yise umwana w'umuntu. Shalom, shalom.